ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Mwebwe tubana muri uyu mwanya, niba tubyukiye imbere y'Imana yacu, Imana izinze ijoro, izinguye amanywa. Imana ishimwe. Muri iki gitondo cya kare tubanje Imana muri iki cyumweru. Imana izahatubere, Imana izahabe, Imana izakore imirimo n'ibitangaza muri iki cyumweru. Imana izagusetse, Imana izaguhindurira amateka. Ndi kwatura muri iki gicuku cya nyuma ku buzima bwawe. Imana izakore ikinyuranyo cy'ibyo abanzi bawe bakwifujeho. Ndatuye ngo Imana izakwinjize hahandi umutima wawe wifuza kugera. Ndavuga ku ntego z'ubuzima bwawe, ndavuga bya bindi umaze iminsi ugerageza bikanga. Iki cyumweru uhure n'ukuboko kwera kw'Imana. Iki cyumweru ubona Imana. Wowe urwaye muri iki cyumweru niwakire gukira mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe. Tubyutse duhereza Imana icyubahiro. Irabyongeye, irabikoze. Imana ihabwa icyubahiro. Ndagusuhuje mwene data, wowe tubana mu mwanya wa nibature. Ndavugana nawe uri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari hanze y'igihugu cyacu ku migabane itandukanye. Yesu Kristo nashimwe. Bakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, Yesu Kristo ashimwe, Imana ishimwe. Nabasuhuzaga rero muri iki gitondo babwira ngo mureke dukomeze kuba imbere y'Imana, dukomeze tube mu bihe byo gusenga, kuko gusenga ni uguhozaho, kandi mu gusenga dusubirizwamo. Mu gusenga twambara imbaraga nshya, twuzuzwa umwuka wera. Mu gusenga Imana ikora imirimo n'ibitangaza, tukabibonesha amaso yacu. Imana ishimwe. Rero muri iki gitondo uri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Ndabakunda nshuti nziza, muntera imbaraga muri uyu murimo. Iyo tubana buri munsi biramfasha. Rero munyemerere dusome ijambo ry'Imana rifite teme ivuga ngo imigambi y'Imana irakomeye ku buzima bwawe. Imigambi y'Imana nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana. Donc ni ukuvuga ngo icyo Imana yagambiriye, icyo Imana yategetse ku buzima bwawe, uko Imana yabigenje, icyo Imana yakuvuzeho, icyo Imana yavuze ngo uzabe iki, icyo Imana yagambiriye ntawe ushobora kukirogoya. Ndagira ngo nkubwire rero nukomere ushikame, kuko imigambi y'Imana irakomeye ku buzima bwawe. Nukomere. Birashoboka ko ari mu kigeragezo, birashoboka ko amasezerano yari ari kukugerageza, ariko imigambi y'Imana irakomeye ku buzima bwawe. Reka twihute dusome ijambo ry'Imana. Yobu ibice 42 umurongo wa 2. Yobu yavuze ngo iki? Kadusome mu izina rya Yesu Kristo. Yobu yaravuze ngo nzi yuko ushobora byose, kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana ishimwe. Nzi yuko ushobora byose, kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana ishimwe. Aha Yobu yabivuze amaze kugeragezwa n'inshuti ze, amaze kubona ko umubiri wamushizeho, yishimisha urujyo, amasazi atuma. Mbese byari ibintu bikomeye cyane kuri Yobu. Yabonaga rwose ko abantu bamukikije, inshuti ze magara, umugore we, nta n'umwe wari ukibasha kumuvugisha, wari ukibasha kumwihanganisha mu kaga yahuye nako, muri uko kubura abana be,
kubura amashyo, kubura byose ubutunzi bwe bwose, nta n'umwe wari ukibasha kumwihanganisha kuko bose bamushinjaga ko ari we nyirabayazana w'ibibazo yahuye nabyo. Ariko Yobu, haleluya, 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 arangije avuga ijambo rikomeye, avuga ijambo ry'abanyamasengesho, avuga ijambo ry'ababonye Imana, avuga ijambo ry'abatabangikanye Imana n'ibigirwamana, avuga ijambo ry'ababa mu kindi kirere basuzuguye imigambi y'incakura n'incabiranya. Avuga ijambo rikomeye, haravuga ngo nzi yuko ushobora byose, haleluya. Ariko haleluya, kandi nta gishobora kurogoya imigambi yawe yose. Imana ishimwe. Nta kinyabutware, nta kinyembaraga, nta mafaranga, nta ntwaro, nta na kimwe cyabasha kurogoya imigambi y'Imana ku buzima bwawe. Icyo Imana yagambiriye kuzaba cyo kizasohora. Babyemera batabyemera, bapinga batapinga, ayiwe Yobu babivuze neza ngo nzi yuko ushobora byose, nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana ishimwe. Yobu arahamya, ahamya arwaye, ahamya yakuvanyweho abana be bose. Yobu ahamya yari umugabo w'umutunzi, arahamya yakennye. Yobu arahamya, Yobu ahamya ayiwe ubwiza bwe no kuba umuntu ufatika byarangiye. Yobu arahamya, ahamya Imana, aravuga ati nzi yuko ushobora byose. Avuga Imana neza, avuga Imana yitaka, aravuga ngo nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Imana ishimwe. Ndakubwiye mwene data, nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana ku buzima bwawe. Niyo bakitambika bangana gute, nta cyarogoya imigambi y'Imana ku buzima bwawe. Niyo baroga bakazana ubw'ikuzimu, ariko nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Icyo Imana yagambiriye kuzaba cyo uzaba cyo. Icyo Imana yagambiriye gukora ku buzima bwawe izagikora. Icyo wowe usabwa ni ugusenga no gukiranuka, ni ukwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, akakubambira amahema. Yobu abivuze neza ngo nzi ko ushobora byose, kandi nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana yose ku buzima bwawe. Kurogoya ni icyakitambika, kurogoya ni icyaburizamo, kurogoya ni icyakanga k'imigambi y'Imana, k'ibyiza Imana yaguteganyirije, k'iby'Imana Imana yagupangiye ubibamo cyangwa ukabisohoramo ukabyinjoyinga. Rero Yobu arabihakanye, yitwa Yobu, yitwa umugabo Imana yahamirije imbere ya Satani, yitwa umugabo Imana yavuze ngo yewe Satani urava he. Imana irivugira ubwayo. Satani ngo mvuye kuzerera mu isi. Imana iramubwira ngo witegereje umugaragu wanjye Yobu, ngo burya nkiranukira muri byose. Imana ishimwe. Satani arasabiriza, niko nawe ajya gusabiriza. Satani arasabiriza ati mumpe gato gusa, mumpe gato mukoreho. Impamvu aguhamya, impamvu agushima, impamvu akwirata, impamvu akuvuga neza, ni uko wamuhaye abantu ukamuha ubutunzi. Ariko Imana iramubwira ngo ngaho numukoreho, ariko nkwimye ubugingo bw'Imana ishimwe. Buri Imana igitwimana, Imana igitwimana, nubwo ibigeragezo ubigeramo, ariko hari aho Imana ikwimana. Imana ishimwe. Nuko mu kumukoraho Satani akora ku bye byose, akora ku bana, akora ku ngamiya, akora ku ntama, akora ku nka, akora ku bana be, akoraho hose. Arangije
natambuka akora ku mubiri wa Yobu. Yobu arababazwa n'umubiri, agera havuga ati Mana we, ati navuye mu nda mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye nubwo umubiri unyishe, uyu ushiriye kuri iyi si. Yobu arakomeza arababazwa, ariko ageze kuri 42:2 aravuga ati Mana nzi ko ushobora byose, nzi ko ushobora byose ko wankiza, nzi ko ushobora byose wangarurira abana, nzi ko ushobora byose wakongera ukanyubahisha, nzi ko ushobora byose ko wakongera ukandema, nzi ko ushobora byose, nzi ko ushobora byose. Nawe uyu munsi muri iki cyumweru ugendane ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kibasha kurogoya imigambi y'Imana ku buzima bwawe, kandi umenye ko Imana ishobora byose. Imana ishimwe. Shalom shalom, muzagira icyumweru cyiza, ndabakunda cyane, muzahure n'Imana, Imana izabanezeze, muzanezererwa Imana. Shalom.